Mwoza? Ngwino. Umeze ute? Meze neza nta kibazo. Urarya ugahaga? Ndarya nta kibazo pe. Ubu rero ngiye kujya kuvuza igihozo. Ubyumva? Ugiye gusigara hano wowe na Makariza rya musore ikintu kimwe cy'ingenzi kimwe cyangwa bibiri. Ndagusabye witwararike ube aho ugomba kuba kandi uhabere ku gihe uhashakirwa. Urankurikira? Ukunkurikira? Ndakumva. Ndagusaba icya kabiri uramenye. Uramenye. Ntizagucike ngo rigucike rivuga ko njyewe nawe hari icyo duhuriyeho. Ndabigusubiramo. Ntirizagucike ngo uvuge ko wowe na Gihozo muri impanga. Uranyumva? Bibikara hasi nk'uko waje unyita sobuja, nk'uko wita mu Makariza nyokobuja, ukomeze gutyo. Niba ushaka kugira ngo ugire amahoro kuri wowe nanjye uyame, n'abari muri iyi nzu yose ubaha amahoro. Icyo kintu ukiteho. Uranyumva? Ndakumva. Nawe umaze gukura, umaze kugira imyaka tumushishoza. Ese papa? Mburetse gato ngira ngo mu Makariza uramubona. Ubona uko akubwira, ubona uko agira gute, uramubona muri. Ndagusabye utazamuzamurira umujinya urutuba amazuku, sibyo? Ngaho mbwira. Ngiye kukubaza, ese urareba ku myaka yanjye igihe cyose nabayeho muri ubu buzima nafite mama nawe ntazi aho uri, uratekereza ko njye naje muri ubu buzima ndi gukina? Okay. Nzi icyo nshaka kandi nzagerageza kubyitwaramo neza. Uzi icyo ushaka? Uko biri kose ntabwo wambeshye, sibyo? Yego. Ntabwo wambeshye, ariko nzabikonfaminga n'ingaruka. Nzajya gupimisha DNA. Hanyuma icyo nashaka kubwira, ukasubira mu kazi kawe. Nagusaba akantu gato. Nta kibazo. Ese mbere yuko ujyana Gihozo ntabwo wazarekana umusore kwa muganga?
nzabireba. Nta kibazo wakoze. Sawa. Mwaza? Garuka. Ndabakunda. Njye ndagukunda. Nase bofre. Ko warumagaje ko nshaka cyane na amahoro. Bruno. Fuze ngo namahoro nabambeshye. Kuko nguhamagaye mfite umutima wijimye. Umutima wijimye? Mfite umutima ubabaye. Uri umuryango wanjye. Nanjye ni umuryango wawe. Dufite ikintu kiduhuza kitari gito. Sorry bofre, ko numva ari mu byinshi byagenze gute? Nashaka kubwira ko nta kintu naguhisha, cyane cyane igituma cyangwa cyatuma umubano wanjye na mushiki wawe uba mwiza kurushaho. Kuri iyi saha ndajya nkubwire ko mushiki wawe mu makarisa tutabanye neza habe nabo. Tubanye neza habe nabo. Muri gupfikize? Nase bofre. Ibihe murimo ibyo muri guca murumva aricyo gihe mwaka bari mutabanye neza cyangwa cyaba aricyo gihe cyo kunga imbaraga? Nicyo kimbabaza. Nicyo kimbabaza Bruno. Kumva igihozo ari muri iriya situation ubona ariko nkavuga ikintu aho kugira ngo mama Kalisa supporting ugasanga arimo aranshwishuriza. Bruno igihozo akeneye kuvuzwa. Kandi nkeneye ingufu zawe, nkeneye ingufu za mushiki wawe n'izanjye ndetse n'izundi washobora ufite impuhwe. None se birwanya? Ubu se ndamubeshyira? No. Ntabwo mubeshyira. Ntabwo bishoboka ko mama Kalisa yaba akora ibyo bintu. Ntacyo mfite cyo gukora. Ndavuga akazamuka. Hako yango nzamuke ngaca bugufi nkigendera. Ese ko mubana nabi se ku buryo yaba yarahindutse bingana gutyo? Nshobora kuzamuka agafata icupa kari nkubita mu mutwe. Omaga ntabwo ibyo yabikora. Urwego agezeho so kumuguteranya n'amaraso yawe, so kugira gute ariko urwego agezeho n'umujinya bafite, umujinya afitiye gihozo wonye ashobora yabikora. Noneho bofre. Ndagusabye ndakwinginze. Ntabwo wakwifuza ko mushiki wawe asenya. No. Nanjye ntabwo wanyifuriza ko nsenya. Okay. Bofre. Ntabwo nifuza ibyo kintu ko gishobora kubaho. Kandi nta nubwo icyo kintu gishobora kubaho. Imana inakirukana. Sibyo? Sinzi ikibazo afite, sinzi icyabimuteye, ariko uko byagenda kose agomba gusubira mu murongo nyawo ukubaka urugo rwanyu neza kandi komera. Ndagusabye ugende umwegere ndabizi murakundana umunsi rimwe umwegere umubwire uti please geza aho ngaho, tigeza aho umubwire rwose utumwe utigeza aho ngaho. Ugiye ikibazo humura cyo ndagikurikirana nugire ikibazo kandi bizagenda neza. Sibyo? Urakoze cyane. Icyo ntabwo cyaguteranya na mushiki wanjye.
ko ndamwizera nawe ni umuntu mwiza arumva kandi akunda buriya subiza akunda gihozo se sinzi impamvu yatuma iratemera umwana we se urumva yabyanga gute nanjye nicyo nibaza gusa ubinkorere humura ndabikora urakoze twakicara zuba tukajya n'icyo turi ese siko yes nizi mbogamizi zajemo yumva passport yanjye yagize ikibazo tubanyongera iminsi 5 kugira ngo ibanze bikemuke oh merde iminsi 5 yumva nanjye ubwanjye nyine byatumye numva hari ukuntu mpindutsemo kubera kumva ko tutagiye kujyana cette merde ça ubwo si nari nzi ko uzamfasha uriya mukobwa muramenyeranye nanjye niko nabyifuzaga ariko urabizi nawe kandi sinagutenguha nibiramuka bikemutse ndabizi ko burangire vuba ndakomeza ngerageze kandi nahita mbasangayo rwose nta kabuza siko tubonetse ko tuzurana indege tukagira nayo byanaba ngombwa nkanamugusigira mu gihe baba batanze igihe kirekire nkagaruka mu kazi kanjye nanjye niko mbyifuza ko hari mu kazi hari ibintu byinshi byihutirwa ntabwo kazi kandi turi umwana ariko hari byinshi nanone bingomba bishobora gupfa hari ngo baguha iminsi iminsi 5 bon ce n'est pas trop dans 5 jours ushobora kongeraho ntacyo nkuko mushobora no kubikurikirana wenda sinzi akabazo bakaba bayigabanya ntiwamenya oya biriya bintu byo muri immigration rero ntabwo ari ibintu byoroshye ibintu biba byoroshye bisaba ubushishozi wasanga n'ibindi bari gucekinga twebwe tutazi ibintu hano ariko bon saba nta kindi ubwo ntabwo bikunze kwenda tugendana ariko reka nizere bizaguca mu kansangayo oya ndahari rwose nanjye ndabishaka reka ntabwo ari njye bakwishimira ko wowe na gihozo mugenda mwenyine kandi nahari urumva ndabikeneye ariko siko nari nibagiye kukubaza kuki waganiriye na Muhoza akakubwira ko ari impanga ya gihozo ntumbwira ariko nanjye waba undenganije urumva yarabimbwiye ambwira ko ntazagira umuntu mbibwira nanjye kuko sinabivuga kubera ko nari nize ntuzi nari mbyizeye ko ari ibyanyabyo nari nzi ko ari amagambo y'abakozi cyangwa se yiwe wenda afite ibyo ashaka bituma ntabivuga ko nzi ko nabihagazeho oui elle a raison kutabivuga kubera ko nawe afite wenda ibyo yabonaga bitarimo ko wenda bivuga ariko nanjye kubimbwira byaramutunguye kubera ko hari uburyo namubonye nanjye ndatungurwa nawe umubwiye ko namubonye ko ibyo yakoraga nawe aratungurwa arambwira none se barambwira yakweruriye ko nawe bayifite kuko bihari cyane kandi yambwiye ko yes gusa akimara kubimbwira naramurebye ndamutegereza ntabwo nigeze mpakana kuko afitanye ishusho byanze bikunze
Gihozo gusa bashobora kuba atari impanga za zindi babandi bita ba vraie jumelle bakaba barafite nka placenta zitandukanye birashoboka noneho hari uburyo nkabona none ejo bundi nkurusugana nawe ndamuhobera muhobeye numva amaraso numva hari ibintu bikururana birashoboka ntabwo nabihakana ariko n'ingaruka nzabyitaho nzakoresha DNA ndebe mbikonfaminge gusa ariko byanashimisha ariko byanambabaza nanone ku rundi ruhande ariko byishimo byari byinshi byakubaza gute se kandi yabonye umuvandimwe nawe ubwawe utaruzi siko reka tube tubivuyemo kuko najya mu yindi si iki nakubwira ko mama Kariza atari we mama wa Gihozo ariko please bikipinge utazabibwira nde utazabwira Gihozo nse ibyo bintu uvuze birashoboka cyangwa ni uko niko kuri oh my god none kirenza aho ngaho Gihozo ntabwo umbaje terasa arimo ntabwo nayikubwiye ntabwo mbizi ako ni nako gahinda mfite ariko ibyo bintu nakwinginze bigumane okay yego ibenge nzabyikurikiranira so genda ukurikirane ibyo ngibyo nanjye ndakomeza mvugane n'abaganga ntabwo rakonfirminga neza ntuza ese ndakumvanga neza umunsi wo kugenda ariko iyi minsi 5 ntabwo nayitegereza ntuza rendez-vous yawe iri gupfa nsaba ko mugenda mbere mugakemura bimwe nanjye nkazaza nge hari ibyo nsanga mu maze kugeraho sa muhungu wanjye sawa okay nyine haragaragara wowe basi birageze wumve uteri nambi nyine ntabwo umucisha nabi niko nagira ngo bota kazuba aho ni mu mabuye nyine ndumva ushaka bota kazuba kuguma mu nzira igana byo ntabwo ari byiza ubu ni sawa urimo urakumva again well Uziko nazanye akarabo n'akarabo n'imuzaniye nguhereze ibya karasa gute karasa umweru gafite utuntu tw'utubabi that's my favorite sure okay oh it smells so nice thank you my love thank you babe gusa nibyo nifuzaga kugera hanze kongera kumva akazuba kishima oh la la wow yeah babe gira nari my love Pond. Again. Pond. I love you too. I love you too. Love you too, babe. Basi yaba twari kwigumira gutse njye nawe. Twagwa muri ubuzima bitubuvemo. Ariko babe. Uriyumva gute? Ubwo uzaba ugiye afata indege ugiye kwa muganga nimba barabasoma ishusho y'ukuntu wumva bizaba bimeze. Well, babe, to be honest, ntabwo nakubwira ngo nakiriye kuba meze gutya.
ariko mfite ubwoba. Bw'iki bebe? Mfite ubwoba ko nshobora gukora iyi operation kubera ko buri muntu wese ari ku expectinga ko ngomba gukira. And then nabatenguha sinkire kandi aricyo cyizere cya nyuma mwari musigaranye. It's scary, biteye ubwoba. My love, ikintu cya mbere nizeye ni kimwe, nuko nizeye kuzakira. Ibyo ntabwo mbishidikanya. Ndabyizeye cyane ko uzagarukana amashimwe. Why are you saying me leaving, me being fine? Nkaho tutazajyana. Mbe mbabarire wenda uze kubyumva neza basi n'ibikubabaza kuko ntabwo nabyifuzaga ko. What do you mean? Ushobora kugenda ntari kumwe nawe. Gusa namaze kwishyura icy'indege n'ubundi. Why? Isa n'isa nzagusanga hariya ariko nashatse ibyangombwa n'ubu ntabwo barabima byaranze. Ariko bamaye iminsi 5 yonyine ndimo ndagerageza ko. Babe, we can cancel the flight. No. Babe, ugomba kugenda hariya bakakuvura. Nanjye ndi inyuma ndimo ndaza nubwo tutazajyana. I need to be with you. I know. Uru rugendo tugomba kurugendana. Babe, ndabizi. Oh. Ndabizi. Babe, don't cry. No. Babe, no, come on. Ntabwo nshaka gukomeza kurira sibyo. Babe. Sikariwe umuntu mfite na papa. Ndabizi. I need you by my side. I want to be with you. Babe, ntabwo nanjye nzaza reka. Ntabwo ngiye kuguma hano. Ngomba kuza kukureba nanjye nzaza. Nuko bitarakunda gusa ibyangombwa byonyine gusa. Babe, twahagari ku rugendo tukazagenda babonye ibyangombwa ntabwo nagiye. Icy'ingenzi ni ukujya kwa muganga bakakuvura. Nubwo ari kure ariko nanjye ndahari. Namaze kwishyura itike y'indege. Ngomba kuza tukajyana. Ngomba kugusangayo. Please. Ushaka nanjye ndire mu maso yawe. Ndire imbere yawe. No. Baby, ndakumva cyane. Scott, turabizi mfite wowe na papa gusa. I know. Ntabwo ndi kumwe na mama. Scott, imeze nkaho nta mama mfite. N'ikintu cyari cyabaje ni kimwe. Nyuma y'ibyo byose by'uko tutazajyana wenda nubwo nzagusangayo. Ariko n'uyu munsi ntabwo nishimye. Hari ibintu numvise numva bitushije umutima wanjye. Ariko ni ngombwa ko basi bwanyu mugenda ubizi. Niba uswara indi nk'urinshira mu bwo ugiye kumbwira irenze iyi ngiyi. Scott, mfite operasiyo mu minsi mikeya. Babe, I know. Ndabizi. Ariko ni ngombwa basi kugenda ibintu bizi. Sibyo? Nubwo wenda bibabaje nk'uko nanjye nabyumvise nkababara ariko basi bwa rimwe ugenda uzi ukuri kw'ibintu byose. Ushobora kwemera ko atari mama wawe. Yeah. Scott. Honey. Ndabizi biri kuba kano kanya ntabwo bisobanutse pe. Ariko no. Scott, urabizi uriya mama. Yeah, I know. Ndabizi. Ariko ko inshuro kuri kwamenyekanye ntabwo ari mama wawe kubyara. Ikindi kintu noneho gihari. Scott. Usibye guhera imyaka 2 ishize, mama nibwo yahindutse. Nibwo yabaye umuntu ntazi uwo ari we.
Ako Scott imbere mama yari mama. Uriya mubyeyi. Scott ni umubyeyi wanjye. Ntabwo nzi ikintu cyamuhinduye. Scott uriya ni mama. Bebe ndabizi ko kubyemera ntabwo byoroshye kugira ngo ubyumve nk'uko ndi kubikubwira. Ikindi kintu noneho gitangaje, ushobora kwemera ko uriya mukobwa atari umukozi ahubwo ari impanga yawe. Ndabizi ntabwo wabyumva ariko ufite kubyumva. Scott. Bebe ntabwo ndi gukina n'ubu ndi kukubeshya. Scott. Ndakumva. Uriya ndabizi ko ari mama. Okay. Nanjye nuko nabyizeraga kuva mbere bebe. Nuko nari mbizi. Scott mama yaranyonyeje mfite. What do you mean she's not my mom? Scott, that's my mom. Yarahindutse kubera ubumuga nagize. Wenda kubyakira sinzi cyangwa kumva ko ya myumvire y'abantu agize umwana w'ikimuga kumva ko ndi igisebo kuri we. Utekereza ko umubyeyi wese yanga umwana we kubera ko yagize ubumuga? Scott, bamwe kubyakira biragora. Rero muri abo ngabo mama arimo. Uriya ntabwo ari mama wawe, uriya mukobwa twita umukozi ni impanga yawe muvukana, urabyumva neza. Ahubwo ikintu mubwira ni kimwe. But Scott, wait. Ubundi ibyo rero kumbwira wabikuye. Njye n'umukobwa twaravuganye ndabizi. Kandi ibyo nkubwira ni ukuri mpagazeho kandi nzi neza. Scott, uriya mukobwa ni umukozi. Bebe, ibyo nkubwira niko bimeze. Ikindi kintu kandi na papa ubwe twarabyivuganiye. Yarabinyibwiriye. Urabyumva kugira ngo wumve urundi rwego ibintu biriho. No. Sinzi impamvu rero udashaka kubyumva. Kandi ni ingenzi ko ibintu byumva basi ukagenda ubizi. Urabyumva. Ahubwo ikintu gihari ni iki? No. Bebe ndabizi kubyakira biragoye. Ati ntabwo yakubwiye ibyo bintu. Ntabwo uzi ko papa tuganira cyane urabizi ndabizi kubizi. Mama yaranyonyeje. Yego ariko si mama wawe. Ugomba kumenya ko ufite n'impanga yawe muvukana. Ese ni gute papa yamisha ibintu nk'ibyo ngibyo? Ese urumva papa yabikubwira? Ni ngombwa ko bikubwira nona? Basi ndabikubwira nubwo nshaka kuhagira n'undi muntu ubimenye. Umukobwa n'umukozi ari kukudecevinga. No, Pep. Nubwo nshaka kuhagira n'undi muntu ubyumva. Sibyo? Ntabwo ushaka kuhagira n'undi muntu umenye ibyo ari byo. Niba ari papa wabikubwiye yakaba yarabizi ko mfite impanga. Uzi impamvu atabikubwiye? Uzi impamvu atabikubwiye byose? Nuko adashaka kubabara. Ariko njye ndabikubwiye nk'umukunzi wawe. Byumve rero hanyuma utuze uceceke. Ahubwo tubanze tugende hara wivuza numara kwivuza ugaruka ibintu byose uzi kubikora. Umenye no kubana nabyo. Did you talk to my dad? Himself, he told you this? No. Babe, it's so babe. Babe, I love you. Wikomeza kwigira gutyo nkaho nta kibazo. Babe. Babe. Scott, ni mama ndabizi. Scott yarahindutse ariko ni mama ndabizi. Basi mubwire gute? Babe, mubwire gute kugira ngo nyumve? Wenda papa yaribeshye. None si man. No. Scott, they have to be something. Nyine urabimenya ariko ihangane. Bihangane, babe. That's my mom. Scott, she's my mom. I know, I can feel it. Scott, ndabyumva ni mama.